Zaburisha. Mana turagushimiye kugira neza kwawe. Imbabazi zawe n'urukundo rwawe tugirira ku manywa na nijoro. Ibyo tubiha gaciro uko bukeye n'uko bwije. Uyu mwanya bana natwe ijambo ryawe urishyigikire kandi rizakora imirimo urikoresheje. Ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen. Nitwa Pasteur Bwate Davide. Nongeye gushimira Imana impaye uyu mwanya wo kuvuga ijambo ryayo. Kandi mwebwe mwese turi kumwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana n'abandi mwese muzakurikirana inyigisho izabagirire umumaro, tubifurije umugisha w'Imana. Reka tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kane cya Mose cyitwa Kubara. Ibice 23 turasoma ku murongo wa 19. Kadusome. Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora ntizabikora. Ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza. Turongera dusome ubutumwa bwiza cyangwa se mu gitabo cy'Abaroma ibice byaho, Isezerano Rishya ibice 4, turasoma ku murongo wa 21. Amenya neza yuko ibyo yasezeranyije ibasha no kubisohoza. Iri jambo niryo tugiye kuganira muri uno mwanya. Ni ijambo nahaye intego ivuga ngo Imana ntibeshya. Imana ntibeshya kubera ko itandukanye n'abantu. Imana ntibeshya kuko iyisezeranyije irasohoza. Imana ntibeshya. Abantu bo babasha kuvuga ibyo bavuze ntibabishyire mu bikorwa kubera ko ari abantu. Ariko ndashaka kukubwira imbaraga z'Imana twizeye. Haleluya. Imbaraga z'Imana twiringiye. Imbaraga z'Imana dukorera. Ndashaka kukwibutsa wowe warucitse intege. Ndashaka kukwibutsa wowe warunaniwe yuko Imana twizeye itabeshya. Ifite ubushobozi bwo gukora ibyo yavuze. Ifite ubushobozi bwo gusohoza ibyo yadusezeranyije. Imana ntibeshya. Naje gusanga nakoze ubushakashatsi nsanga impamvu abantu babeshya hari igihe biba bitabaturutseho. Hari igihe umuntu agira ibyo akwemerera. Hari igihe umuntu agira ibyo akwizeza nawe abiteganya ku wundi muntu. Wa muntu akamutenguha ibyo yari kumuha ngo abiguhe ntabimuhe, bikamuviramo kudasohoza ibyo yakwemereye. Imana rero ntawe isaba. Ibiri ku isi byose ni ibyayo. Ibiri ku isi byose ni ibyayo. Niyo mpamvu ibyivuga no kubikora ijya ibikora. Cyokoza icyo nakubwira ugomba gutekerezaho kandi ukagiha agaciro nuko kuvuga kw'Imana no gusohoza kwayo hacamo umwanya. Uyu mwanya ucamo mu gihe cyo kuvuga n'igihe cyo gusohoza, uwo mwanya abantu benshi bawunanirwamo, uwo mwanya abantu benshi bawugwamo. Ariko wowe ugize amahirwe yo kumva iri jambo kuri uyu munsi rivuga ngo Imana ntibeshya, hagati y'uwo mwanya w'ibyo Imana ivuze, hagati y'uwo mwanya wo kugira ngo Imana izasohoze, komeza kwihangana. Ijambo ryarambwiye ngo nta n'umwe uzakorwa n'isoni keretse abava mu masezerano ari nta mpamvu
abo nibo bazakorwa n'isoni. Niyo mpamvu rero mu gihe Imana yakubwiye ubugomba kurindira umwanya ucamo kugezaho usingiriye icyo Imana yavuze ikagisohoza. Imana ntago ibeshya, iyi sezeranyije irasohoza. Niyo mpamvu ukwiye gukomeza kwigirira ikizere. Mwibutse ko muri urwo rugendo ruri hagati yo kuvuga kw'Imana no gusohoza ibyo yavuze hacamo byinshi. Duhura n'ibigeragezo, duhura n'intambara zitandukanye, ariko izo ntambara duhura nazo, ibyo bigeragezo duhura nabyo, ibyo bibazo duhura nabyo, ntago bikwiye kuguca intege, ahubwo ukwiye kumenya ko hari icy'Imana yakuvuzeho kandi icy'Imana yakuvuzeho ko igomba kuzagisohoza. Imana ishimwe. Iri jambo twasomye muri iki gitabo cya Mose cya kane cyitwa Kubara ryatubwiye ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no kubikora ntizabikora, ibyavuye mu kanwa kayo ntizabisohoza. Imana izabikora kuko ibifitiye ubushobozi, Imana izabikora kuko ibifitiye ububasha. Imana yasezeranye n'Abisiraheli ibintu bikomeye. Isezerano yasezeranye nabo ryari rikomeye, bakomeje kurindira nuko Imana yari yarabasezeranyije igihugu cyabo Kanani. Isiraheli yari yarabasezeranyije ko bazasubira mu gihugu cyabo bakakibamo. Muri icyo gihe rero wa mwanya navuze wo kuvuga kw'Imana no gusohoza ibyo yavuze, baciye mu bintu byinshi Abisiraheli. Aha niho Abisiraheli bahuye n'ibibazo bikomeye, bahura na Balamu. Balamu yari umuhanuzi w'Imana. Bahura na Balaki umwami w'Abamowabu. Aho Abisiraheli bari baganditse bari kumwe, umwami w'Abamowabu witwaga Balaki bamutera ubwoba kuko yaraza amateka yabo, yarazi ko ari abantu badasanzwe, atumaho Balamu ngo ajye kuvuma ubwo bwoko bw'Abisiraheli. Ariko ntago ari ubwoko bwagombaga kuvumwa ngo bikunde, kuko ubu bwoko hari icy'Imana yari yarabuvuzeho. Icy'Imana yavuze ku bwoko bw'Abisiraheli cyari gikomeye cyane, ntago cyagombaga guhinduka. Nubwo uwari utumweho kugira ngo ajye kubavuma hari byinshi yari yemerewe, hari byinshi yari yabemereye, kandi ibyo yari yabemereye byari bihenze. Ariko Imana yavuze, ibyo yavuze iho ihagararaho. Imana ijambo yavuze irarisohoza, ntago ishobora guhinduka ku ijambo yavuze. Iki gihe rero Balaki agambirira ko ahamagara Balamu, yari umuhanuzi ukomeye cyane, iyo yavumaga byaremeraga, icyo yavugaga cyarabaga. Baragenda ngo bajye ku gasozi. Bageze ku gasozi ahantu wabasha kwitegera ubwoko bw'Abisiraheli. Muri uyu mwanya ndashaka kukubwira ko hari abantu bagushize ahantu barakwitegera, barindiriye kugira ngo ukorwe n'isoni, barindiriye kwishimira ibikubayeho bitari byiza, ariko kubera ko Imana yavuze nawe yagiye yahagaze ku ijambo yavuganye nawe ikurinda byinshi. Hari abantu bari bategereje kukureba ukorwa n'isoni, hari abantu bari bategereje kukureba useba, hari abantu bari bategereje kukureba urugo rwakunaniye, hari abantu bari bategereje kukureba ubupfakazi bwakunaniye, hari abantu bari bategereje kuguseka abana babuze uko bajya mu ishuri. Ariko kubera ko ari Imana yavuganye nawe ikavuga ko izabana nawe, ikavuga ko abana baziga, ikavuga yuko uzabaho, nubwo wagiye uca mu bintu bikomeye, ariko Imana yagiye ishyigikira ijambo yakuvuzeho. Imana ishimwe. Kuko Imana yavuze ntago ari umuntu ngo ibeshye, ahubwo ibyo ivuga irabisohoza kuko ari Imana. Ngo bajyaho mu kibaya, noneho bamajije kugera mu kibaya batamba ibitambo bagamije kujya kuvuma ubwoko bw'Imana. Balaki yari arindiriye ko bagiye kuvumwa, umuvumo ukabafata. Balamu nawe
aragenda arabitegera, ariko icyantangaje nuko yajyaga kubavuma aho kugira ngo bavume akabasabira umugisha. Imana ishimwe cyane. Hari ibyo badutegerejeho byinshi bitandukanye, ariko ibyo badutegerejeho ntibabibonye, nta nubwo bazabibona, kubera ko iyavuganye natwe ni Imana itabasha kubeshya, ahubwo ni Imana isohoza amasezerano. Ntabwo byari gushoboka ko ubwoko bw'Abisiraheli buvumwa, ntabwo byari gushoboka ko umuvumo bafata, kubera ko Imana yabavuzeho mbere yo kuvumwa, kubera ko Imana yabavuzeho mbere yuko abantu babavugaho. Hari iby'Imana yatuvuzeho mbere yuko abantu batuvugaho. Niyo mpamvu iby'Imana yatuvuzeho bifite agaciro gakomeye kuruta iby'abantu batuvugaho, kuruta n'iby'abantu bazatuvugaho, kubera ko Imana yatuvuzeho mbere. Ibyari umuvumo ntabwo byashobotse, ahubwo mu muvumo havuyemo umugisha. Niyo mpamvu iri jambo rivuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye. Abantu barakubeshye, nawe hari abo wabeshye, ariko n'abantu. Ndashaka kongera kukubwira ko Imana yavuganye nawe uko yari irejo na n'uyu munsi niko ikiri, kandi niko izahoraho iteka ryose. Nta gacu ko guhinduka kayigaragaraho. Iyo dusomye muri Yosuwa ibice 9, muri Yosuwa igice cya mbere ku murongo wa 9, igice cya mbere ku murongo wa 9, haravuga ngo mbese singe ubigutegetse, nuko komera ushikame ntutinye, kandi nuko ku mutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Mu gihe Imana yavuganye nawe, jya ukomera ushikame, ntugakuka umutima, ntukagira ubwoba. Iki cyari igihe cyo kugira ngo iby'Imana yavuganye n'Abisiraheli Imana ibisohoze. Nubwo hagati mu rugendo Mose umuntu w'Imana urugendo rwo rwarangiye, ariko kuko icy'Imana yavuganye n'Abisiraheli yagombaga kugisohoza, Yosuwa yakomeje kugendana n'Abisiraheli bagera ku mugambi w'Imana. Ibyari bibari imbere nk'imisozi Imana ibikuraho, kuko yari yaravuganye nabo. Mu gihe Imana yakubwiye jya ukomera ushikame, nuko ku mutima, kandi ntugire ubwoba. Ndashaka kongera kukubwira yuko iby'Imana yavuze bidakurwaho n'imyaka ibaye myinshi ubitegereje. Gusa ugomba kumenya ko nubwo imyaka yaba myinshi, hari igihe ishobora kuba myinshi cyangwa ikaba mikeya, ariko icy'Imana yavuze iragisohoza. Itangirira ibice 18 ku murongo wa 13, tuhasanga inkuru ya Aburahamu na Sara. Aburahamu na Sara, mu gihe bari bagiriwe umugisha n'Imana wo gusurwa n'abamarayika, hari icy'Imana yavuganye nabo. Bamajije kwakira abashyitsi neza, abashyitsi bakoreshejwe n'Imana baravuga ngo undi mwaka mu gihe nk'iki muzabyara. Sara aho yarari aho ngaho araseka, ariko icyamuteye guseka, Sara yari akecuye, Aburahamu nawe yari ashaje, ariko Imana kuko ikurikirana ijambo yavuze imyaka ibihumbi, yari yavuze ko Aburahamu azaba sekuruza w'amahanga menshi, iryo jambo Imana irakomeza irarikurikirana. Ni byiza kuvugwaho n'Imana. Ni byiza gushakashaka Imana uyishakanye umwete, kugira ngo igire iki kuvugaho, kuko iyo yagize iki kuvugaho iragisohoza. Imana yagombaga gusohoza kuri Aburahamu ibyo yari yaravuganye nawe, kandi hari icyo yari yavuze Sara nawe aracyumva. Nkubwire ko Imana idakangwa n'imyaka nk'uko nari mbivuze. Bari bashaje bageze mu zabukuru, ariko kuko ari Imana itajya ibasha kubeshya, kuko Imana isohoza amasezerano, ibaha umwana nk'uko yabivuze. Igitangaza kirakoreka, Imana isohoza ijambo yavuze kuri Aburahamu na Sara, nabo barabyara, bongera kwibuka ko Imana hari ibyo yavuganye nabo. Nawe rero ibyo wavuganye n'Imana, komeza iryo sezerano ryawe ufitanye n'Imana, ukomeze uribagarire mu buryo bwo gusenga, mu buryo bwo kubaha Imana, kuko Imana atari umuntu ngo ibeshye. Ibyo yavuze no kubikora izabikora, ifitiye ubushobozi.
Ikibazo tugira abantu babwirwa n'abantu ibintu bikavugwa n'abantu uzarebe neza ko wabibwiwe n'Imana cyangwa utabibwiwe n'abantu ibyo nabyo bica abantu intege bikabagusha abantu bakabwira abantu ibintu batabibwiwe n'Imana bakagendera ku byo abantu bababwiye bakabitegereza bakabibura niba amasezerano ufite warayahawe n'abantu ayo ngayo uzayarindira ntago azasohozwa ariko amasezerano wahawe n'Imana nitabasha kubeshya ibyo Imana yakubwiye izabisohoza aha ngaha mu itangiriro ibice 18 ku murongo wa 14 haravuga ngo hari kinanira Imana mu gihe cyashyizweho Nta kintu na kimwe kibasha kunanira Imana mu gihe cyashyizweho. Ibintu byose birindiriye igihe Imana yavuze. Igihe nikigera cyo kugira ngo iby'Imana yavuze bisohoze, izabisohoza. Wowe urasabwa kuba mu mwanya wawe neza. Wowe urasabwa kubaha Imana. Wowe urasabwa gusenga Imana. Wowe urasabwa gukiranukira Imana ugahagarara mu mwanya wawe neza. Kuko nta n'umwe uzakorwa n'isoni. Keretse abava mu masezerano ari nta mpamvu Zaburi 105 ku murongo wa 8 haravuga ngo yibuka isezerano ryayo iminsi yose ijambo yategetse aryibuka ibihe ibihumbi Imana ibyo yavuze ntabwo ushobora kubyibagirwa ijambo ryayo iryibuka imyaka ibihe ibihumbi niki kiguciye intege Niki kiguteye ubwoba? Nibyo koko mu nzira duhuramo na byinshi bidutera ubwoba. Duhuramo n'ibidukanga. Ariko ibyo byose bigukanga, hejuru y'ibigukanga hari Imana yavuze ijambo rikomeye, hari Imana yavuze ijambo rirusha imbaraga ibyo bigukanga. Imana ijambo yavuze iryibuka ibihe ibihumbi. Wo gucika intege kubera ko ibyo Imana yakuvuzeho ubona bitinze. Wo kurambirwa kubera ko iby'Imana yavuze ubona hashize imyaka myinshi Imana ntago yibagiwe ko izakugirira neza Imana ntago yibagiwe ko yavuze ko izagutabara Imana ntago yibagiwe ko izakurengera Imana ntago yibagiwe yuko izagukura ku cyavu dufite amakuru afatika iby'Imana ivuze irabisohoza turabagaho kubihamya natwe hari iby'Imana yatuvuzeho irangije kubituvugaho irabisohoza kubera ko ari Imana isezeranya kandi igasohoza nta mpamvu nimwe yo kugira ngo iby'Imana yakuvuzeho nibisohoze kubera ko ifite ubushobozi bwo gukora ibyo yavuze ububasha irabufite ibiri ku isi byose ni ibyayo niyo mpamvu rero ugomba gukomeza kuyubaha ukamenya ko Imana itabasha kubeshya ahubwo Imana isohoza amasezerano Imana ntago ari umuntu ngo ibeshye oya ntago ibeshye ibyo yavuze byavuye mu kanwa kayo izabisohoza kubera ko ariyo yabivuze kandi yabivuze ifite impamvu zayo muri wa mwanya hagati yo kuvuga no gusohoza urasabwa kwitwararika kugira ngo ugume mu masezerano kugira ngo utazakorwa n'isoni kugira ngo iby'Imana yakuvuzeho ibashe no kubisohoza nkuko yabivuze byose aha twasomye mu Baroma ibice 4 ku murongo waho wa 21 hatubwiye ngo amenya neza yuko ibyo yasezeranyije ibasha kubisohoza Aburahamu uyu niwe wari wagarutsweho arabimenya neza arabyizera yuko iby'Imana yavuze haleluya hari ibintu byavuzwe n'Imana ibyo bidutera ibyiringiro Ibyo bidutera imbaraga, ibyo bidutera gukomera ku munsi mubi, ibyo bidutera gukomeza kubaha Imana, nubwo duhura n'ibitugerageza byinshi, nubwo duhura n'ibiduca intege byinshi, hejuru y'ibiduca intege no hejuru y'ibitugerageza, ariko turushaho kuzirikana yuko Imana ibyo yavuze izanabisohoza. Imana ishimwe cyane. Duca muri byinshi bitunaniza, duca muri byinshi biduca intege duca muri byinshi bituma turambirwa ariko iyo twongeye kwibuka ko iby'Imana yavuze byose izabisohoza twongera kwambara imbaraga tukongera tugashikama tukongera kwibuka ko Imana ari umubyeyi wacu
Uyu rero Baraki ubwo yari yizeye ko Abisiraheli bagiye kuvumwa mu gihe cyo kugira ngo bavumwe ntibavumwa ahubwo bahabwa umugisha. Iyo dusomye ahangaha mu bice 23 muri iki gitabo cya kane cyo kubara ibice 23 ku murongo wa 22, umva ijambo yavuze mu gihe yiteguye umuvumo bagiye kuvumwa, mu gihe yiteguye ko agiye kuvuga ko bagiye gutsindwa, mu gihe yiteguye ko agiye kubavugaho ibibi, ariko avuga ijambo rikomeye rivuga ngo Imana yabakuye muri Egiputa niyo ibajyana ifite amaboko nk'ay'imbogo. Haleluya! Ubwo yari yiteguye ko bagiye gutsindwa, ahubwo aravuga ngo Imana yabakuye muri Egiputa. Imana yadukuye mu byaha, Imana yadukuye aho twari turi tubuze ijambo, Imana yadukuye aho twari tubuze agaciro, Imana yadukuye aho twari turi tudafite icyerekezo. Ni nayo izakomeza kutuyobora kandi izatujyana izatugezayo. Usibye n'imigisha Imana igitanga mu buryo busanzwe tukiri ku isi, ariko nyuma y'iyi migisha yose, nyuma y'ubuzima ducamo turi muri uno mubiri, hari indi migisha tuzasingira. Imana yadukuye mu byaha n'izatujyana itugeze no mu ijuru. Yaravuze ngo ifite amaboko nk'ay'imbogo, bishaka kuvuga ngo Imana imbaraga zayo zirakomeye cyane, nta kintu na kimwe kingana n'imbaraga z'Imana. Niyo mpamvu Imana yadukuye muri ibyo byose. Nawe ibuka ibyo Imana yagukuyemo bitandukanye. Nyuma rero yaho Imana yagukuye, ijambo ryongeye kukubwira ngo Imana izakomezanya nawe, izakujyana. Haleluya! Nubwo tugera mu nzira tugahura n'ibikuta, ariko izakomezanya nawe. Nubwo tugera mu nzira tugahura n'intare, ariko izakomezanya nawe, kuko amaboko y'Imana ameze nk'ay'imbogo. Imana ishimwe cyane. Wo kugira ubwoba, wo gukuka umutima. Abisirayeli bageze kuri Yeriko, cyari igikuta kinini cyane. Kukirebwa ubwacyo cyari giteye ubwoba. Uburebure bwacyo bwari burebure cyane ari kigari, ariko kubera ko Imana yari yaravuze ijambo ku Bisiraheli ivuga yuko izabageza mu gihugu cy'isezerano, iki gikuta, uru rukuta rwa Yeriko ntabwo rwabaye impamvu upfa kuba waravuganye n'Imana gusa. Bamajije kuzenguruka, igikuta cyaribwirije kivaho. Ndashaka kukubwira yuko ibikuri imbere sinzi ibyari byo, sinzi ibyo urimo urarwana nabyo, sinzi ibiguhiga, sinzi ibigutera, sinzi ibyo ibiguhagaze imbere, ariko hejuru y'ibiguhagaze imbere, hejuru y'ibiguteye ubwoba, hejuru y'ibigutesheje umutwe, ndashaka kukubwira ko Imana yagukuye hariya hose. Imana yakurwaniriye cya gihe naho yagiye, Imana yabanye nawe wa munsi na n'ubu ngubu biracyahari. Izakomeza kubana nawe, ifite amaboko nk'ay'imbogo, izakujyana kandi izakugezayo. Iyo ngengo agiye kubavuma, iyo dusomye ahangaha kubara ibice 24 ku murongo waho wa 5, ati erega amahema yawe ni meza, wa bwoko bwa Yakobo we, ubuturo bwawe ni bwiza, wa bwoko bwa Isiraheli we. Ahubwo atangira kuvuga ubwiza bw'ubwoko bw'Imana bw'Abisiraheli, kandi yari yizeye ko agiye kuvuga ngo muratsinzwe birarangiye. Ahubwo atangira kuvuga ubwiza bwabo, atangira kuvuga imbaraga z'Imana biringiye, wari urindiriye ko bavumwa. Baraki aramwara. Dufite abantu duhura nabo mu buzima bwacu bameze nka Baraki, babifuza ko twahura n'ibibazo gusa, babifuza ko twahura n'ingorane gusa, babifuza ko twahora mu ntambara gusa, ariko Imana turi kumwe nayo, Imana twizeye, Imana yadukuye mu byaha, Imana yaduhaye agakiza, iradushyigikiye, kuko amaboko yayo arakomeye ni nk'aye imbogo. Nongere nkwibutse ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, Imana si umuntu ngo ibeshye. Ongera uyigarurire icyizere. Oya, ntabwo ari umuntu ngo ibeshye. Iyo wizeye irakomeye, iyo wizeye ifite ububasha, iyo wizeye ifite ubushobozi. Imana si umuntu ngo ibeshye,
yigirira icyizere kuko itabasha kubeshya. Icya kabiri, Imana y'umuntu, Imana si umuntu ngo yihane, si umwana w'umuntu ngo yihane. Oya, ntabwo izihana, ntabwo izaza kukwihanaho, nta mpamvu yo kukwihanaho, kuko ibyo yavuze byavuye mu kanwa kayo ifite ubushobozi bwo kubikora. Ni wowe rero ukeneye guhagarara mu mwanya wawe hagati y'iby'Imana yakuvuzeho no hagati yo gusohoza ibyo yavuze. Imana ntabwo ibeshye. Ndashaka kukwibutsa iki kintu, wongere ukibuke nacyo mu buzima bwawe, ujye uhora ubitekereza. Ndashaka kukwibutsa ko mu mibereho y'Imana, mu buzima bw'Imana, ntabwo igikererwa, ntabwo igikererwa. Buriya kuba itarakugeraho, isaha yayo ntabwo iragera. Imana ntabwo ijya yica igihe, yubahiriza isaha yayo. Isaha yayo nigera, nihagera izabikora neza, kandi abantu bazabona ko izigiye, nawe uzabona ko ari igihe cyayo. Iyo turebye mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana mu bice 11, tuhasanga inkuru zo kwa Lazaro. Uriya Lazaro na bashiki be Marita na Mariya bari inshuti za Yesu. Uriya muryango wari inshuti za Yesu cyane. Aho nimavuga uhita ureba ubushuti ufitanye n'umwami wawe, uhita ureba ubushuti ufitanye na Yesu. Bari inshuti. Yesu yagendaga muri uwo muryango cyane, baramukundaga, nawe yarabakundaga. Igihe kigeze habaho ikibazo. Ndashaka kukubwira yuko Imana idakererwa, ndashaka kukubwira ko Imana itazica gahunda, ndashaka kukubwira ko ibyo yagusezeranyije izabisohoza. Turi kuvuga ngo Imana ntibeshya. Barakubeshye nawe ubeshya abandi, ariko ntabwo Imana ibeshya, ibyo isezeranyije irabisohoza. Yitwa Imana ishobora byose. Nta nubwo bifite ko manda yayo igihe kizajya rikarangira, noneho nitorwe, ibyo yari kuzakora ikaba itakibikoze kubera ko itasubiye mu mwanya wayo. Imana ntabwo itorwa, ihoraho kandi izahoraho. Niyo mpamvu wowe ukwiriye gukomeza kuyigirira icyizere, kuko Imana idatorwa ngo ahari ngo uragire ubwoba. Ikindi kintu ukwiye kuzirikana ukibuka neza, Imana ntabwo isaza ngo izibagirwa ibyo yakubwiye. Nibagirwa ibyo yakubwire, biyitere kutabisohoza, biyitere kutabikora. Imana ibyo yakubwiye izabisohoza, kuko idasaza ngo yibagirwe ibyo yavuze. Reka nkubwire n'iki, ongera ukizirikane. Imana ongera uhigirire icyizere. Imana ntabwo ipfa ngo hari ibyo yakubwiye ngo izapfa. Umuntu ashobora kugira ibyo yakwizeza agahura n'impanuka agapfa, agapfa ibyo yakubwiye atabiguhaye. Ariko Imana twizeye ntabwo izapfa. Imana twizeye irahari kandi izahoraho ibihe byose. Komeza uyigirire icyizere. Narindi kuvuga ngo Imana ntabwo ikererwa, izira igihe. Igeze kwa Lazaro, Yesu ageze kwa Lazaro, batekerezaga ko yatinze, kuko bamubwiye ko inshuti ya Lazaro yarwaye kandi arembye. Ariko Yesu yari azi ko azakora ibikomeye. Hari igihe abona ibyo urimo uramuhamagarira byoroshye, akarindira kuzaza hari ikintu gikomeye, agakora igikomeye kugira ngo yemeze n'abantu bose bari batangiye kuvuga, agakora igikomeye kugira ngo acecekeshe amagambo yari amajije kuvuga, akacecekesha abantu kubera ko yakoze igikomeye. Iyo Yesu aza, Lazaro ari kwa muganga yarembye, bari kubona ko ari ibintu bisanzwe. Yesu yari amaze igihe azura abantu bapfuye, wapfa akakuzura, ariko ntabwo bari bakabona aho yazuye umuntu amaze iminsi ine mu gituro. Hari igihe Yesu umutegereza ugatekereza ko yatinze, ariko abarindiriye igitangaza kuzakora igifatika kizacecekesha abavuga. Hari igihe Yesu akora igikomeye kugira ngo afunge iminwa yavuze yose, kubera ko yakoze igikomeye. Icyo yakoze nta muntu ushobora kugira ikindi kintu yakongeraho. Yesu rero ntabwo atinda. Ageze muri uwo muryango baramubwira bati, musaza wacu yubaha ngaha, ntabwo aba yapfuye. Ngo abantu bari benshi cyane baraje kwihanganisha uwo muryango. Lazaro bari baramushyinguye hashize iminsi ine. Yesu arababwira ngo sinababwiye ko mwizera. Mu buzima bwacu tubayeho buri munsi, dukwiye gutunga kwizera, tukizera Imana.
tukareka kwizera abantu, tukareka kwizera ibintu bijya birangira. Ariko mu buzima bwawe, mu buzima bwanjye, nkwiriye kwizera Imana, nawe ukizera Imana. Imana twizeye nababwiye ko idasaza ngo yibagirwe ibyo yavuze. Imana twizeye nababwiye ko itazakora impanuka ngo ahari igihe cyayo kirangire ibyo yatubwiye itabiduhaye. Nababwiye ko Imana twizeye idashyirwaho n'amatora ngo igihe kizagira manda yayo irangire idaduhaye ibyo yadusezeranyije. Niyo mpamvu wari ukwiye kwizera Imana. Yesu ageze muri uwo muryango arabwira ngo sinababwiye ngo mwizere. Ubundi wowe ni iki kiguteye kutize? Ubundi wowe ni iki kiguteye gucika intege? Ubundi wowe ni iki kikunanije? Warukwiye gutunga kwizera. Warukwiye gutunga kwizera kuzuye. Umuririmbyi yaririmbye avuga ngo naho napfa. Araririmba ngo naho napfa nzakomeza nyizere. N'umuririmbyi waririmbye ndirimbo. Wowe kwizera ko kurimo kuragenda kuduhoka. Ni iyihe mpamvu irimo iragutera gucika intege ukagabanya kwizera? Yobu yaravuze nawe ngo naho napfa nzapfa nyiringiye. Nzapfa nyiringiye yakomeje kugira ibyiringiro. Kandi iyo wiringiye Imana ntabwo igukoza isoni. Yobu ntabwo yakozwe n'isoni. Yesu arababwira ati munyerekaho mwamushyize. Reka kutizera, izera Imana. Ntabwo azakererwa, azazira igihe, akora igikomeye, yemeze abantu bavuze, abavuze iminwa ayicecekeshe, abari batangiye guhimba inkuru, inkuru zabo ziteshwa agaciro, ahubwo Imana yivuge hejuru y'igitangaza kibaye. Nawe ubone ishimwe, ushime Imana kubera ko Imana yavuganye nawe, isohoje ibyo yakubwiye. Baramubwira bati, hashize iminsi ine tiyaranutse. Ntago Yesu akererwa, azira igihe. Ahageze yahamagaye Lazaro, bibwiraga ko yanutse. Hari igihe ibibazo byawe byanukiye abantu ariko ntago byanukiye Imana. Hari igihe ubuzima urimo bwarambiye abantu ariko ubwo buzima bwarambiye abantu ntago bwarambiye Imana. Hari igihe ubushomeri bugutindaho bukarambira abantu ariko ubwo bushomeri bwawe ntabwo bwarambiye Imana, bwarambiye abantu. Kandi abo bwarambiye nta nicyo babukoraho. Abo ibibazo byawe byarambiye nta nicyo babikoraho. Imana rero ntabwo ibyacu bijya birambira kubera ko idakererwa, izira igihe kandi yije ikora. Arabwira ati Lazaro, ahamagaye Lazaro, Lazaro bamubona ari muzima. Bamuhambiriye arababwira ngo nimumuhambure. Ibyo wabonaga ko bidashoboka ku Mana birashoboka. Nongeye kukwibutsa ngo Imana si umuntu ngo ibeshye. Oya, Imana si umuntu ngo ibeshye. Ongera uyigirire icyizere. Imana ifite ububasha, Imana ifite ubushobozi bwo gukora ibyo yavuze. Ntabwo bwarangiye, nabikubwiye neza. Kandi ibyavuye mu kanwa kayo, ibyo yivugiye ubwayo no kubikora ntizabikora. Niyihe mpamvu urimo urananirwa? Niyihe mpamvu urimo uracika intege? Niyihe mpamvu? Niki kigukuye mu murongo? Niki gishaka kugukura mu gakiza? Niki gishaka kugukura mu nzira? Guma mu nzira yo gukiranuka neza. Oya, wo kuva mu nzira urimo, komeza ugume mu gukiranuka. Iby'Imana yakuvuzeho byose izabisohoza. Tugiye gusenga Imana. Ariko muri iri jambo ukuyemo iki? Ongera utekereze ku mbaraga z'Imana. Ongera utekereze iby'Imana yagukoreye. Ni byinshi cyane. Ikijya kidutangaza mu buzima, twibagirwa imirimo ikomeye Imana yadukoreye, ahubwo tukibuka ibibazo bitugezeho vuba. Oya, ibyo wo kubiha agaciro, ahubwo ibuka ineza y'Imana. Ibuka imbabazi z'Imana. Ibuka amasezerano y'Imana. Nibyishimo Imana yagusezeranyije, nibyishimo Imana yakubwiye. Reka kurambirwa, reka gucika intege, reka gucumura, reka gusubira inyuma. Imana irashaka ko uguma mu mwanya wawe neza. Nakubwiye ngo nubwo ibyawe byarambiye abantu, ariko ntabwo byarambiye Imana. Ntabwo byarambiye Imana. Oya, niyo mpamvu ukwiye gukomeza kunamba ku Mana. Nubwo ibibazo byarushaho kwiyongera, ariko Imana izaza, nizaza ntabwo izaceceka, izakora ibikomeye, ibindi byose byavugaga biteshwa agaciro. Yesu amajije guhamagara Lazaro, babonye avuyemo ari muzima,
abari baravuze amagambo baracecetse, bari baravuze byinshi. Birashoboka ko nawe hari byinshi uri muravugwaho, birashoboka ko hari ibyo wavuzweho cyangwa hari ibyo uzavugwaho. Ibyo byose rero wo kubiha agaciro, nubwo byarambiye abantu ntabwo byarambiye Imana. Kandi nongere nkubwire ngo Imana nizi zakora igikomeye icecekesha ibyoroheje. Hari ibintu biba byoroshye Imana ishobora gukora ntibinavugwe. Niyo mpamvu rero ukwiye gukomeza kwihangana, ugatunga gukiranuka kandi ukakomeza kwigirira icyizere. Niza izacecekesha amajwi yose kuko izakora igikomeye. Rero reka gucika intege, reka kurambirwa. Ibyavuye mu kanwa kayo byose ikabivuga, izabikora. Nakubwiye ngo Imana ijambo yavuze irarikurikirana. Haleluya. Ijambo Imana yavuze ntabwo irivuga ngo rigumaho, ahubwo irarikurikirana. Irarikurikirana, igakomeza ikarikurikirana kugeza igihe izarisohoza. Reka gutinya, reka kugira ubwoba, reka kwiheba, ahubwo wowe guma mu mwanya wawe neza. Kora imirimo myiza yo gukiranuka, ubaha Imana yakuremye, yikorere, kora ibikwiriye. Reka gukora ibyaha, ugume mu mwanya wo kuva mu isezerano. Nuguma mu isezerano, Imana izakomeza ikurikirane ibyo yakuvuzeho. Mu gitondo ibikurikirane, nimugoroba ibikurikirane, n'ejo yongere ibikurikirane. Izabikurikirana kugeza igihe izabishyirira mu bikorwa, kuko ari Imana yavuze. Imana ntago ibeshya. Reka dusenge Imana rero, kandi Imana iguhe umugisha, wowe wumvishije iri jambo rizakomeza rikubake, kandi wowe uryumvishije riguhindure, guhindura nawe uhindure abandi. Ongera Imana uyigirire icyizere, umenye ko Imana twiringiye, Imana twizeye, Imana dukorera, ntabwo ibeshya. Nta nubwo igihinduka, nta n'agacu ko guhinduka kayigaragaraho. Oya, ibyo yavuze no kubikora izabikora. Ibyavuye mu kanwa kayo izabisohoza. Niba Imana yarakoze ibyo kwa Sara na Aburahamu bashaje bageze mu zabukuru, ibimenyetso byagaragaza ko umubyeyi yatwita agasama akabyara byararangiye, ariko Imana nishingire ku by'abantu. Abantu hari ibyo bashingiraho bakavuga ngo byaturuka hehe, bakavuga ngo byava hehe, ariko Imana yo yiremera igitangaza. Ibyo yavuze yarangiza kubivuga ikarema igitangaza cy'aho bizaturuka, kwa Aburahamu na Sara naho byari guturuka. Ariko kubera ko ari Imana yavuze, irangije kubivuga irabikurikirana. Ntabwo yagize ubwoba bwo kubivuga kubera ko bari bashaje, ntabwo yagize ubwoba bwo kubisohoza. Imana yivuze irasohoza aho abantu babona ko nta nzira ihari. Aho ngaho Imana ihashaka inzira. Mana turagushimiye, ushobora byose, uri umukozi w'umuhanga, ni wubahwe. Reka iri jambo ryawe abantu bongere bakugarurira icyizere. Bari batangiye gucogora, bari bananiwe, ariko uri Imana ivuga. Ibyo uvuze ukabikurikirana imyaka ibihumbi kandi ukabisohoza. Nta jambo na rimwe ujye uvuga ngo rihere, ahubwo ibyo uvuga byose urabisohoza. Rero buri wese wumvishije iri jambo n'uzaryumva, rizamwubake kandi rimusubize mu murongo neza. Ndagushimiye kuko mvishe gusenga kwacu, ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen.